Tayari turagarutse ku Musore w'Umukire, episode ya 55. Mu by'ukuri, Mama Ziyani ari mu mazi abira, ari mu kangaratete. Ni nyuma y'uko uwo tuzi nka Morgan pression zikomeza kuba zamufata. Bivuze ngo uburwayi bwo mu mutwe bukomeje kuba bwamuzonga. Ni nyuma y'uko yari afite ivogonyo, ndetse yumva ko afite imbaraga zimugaragiye nk'abapolisi ndetse n'abandi, akuyemo Kamariza muri iyi minsi batakivuga rumwe, nyuma y'uko amuhondagurira mu bizu bitagira abantu. Uyu munsi nako yashaka kugira Mama Diane byibuze bamugire umutego, hanyuma umusore wa masike yigaragaze, emuke nawe bamugwe gitumo, bamuhotore cyangwa se bamwaka ibyangombwa bakoresheje amayeri. Gusa iyi ni mistake. Ni nyuma y'uko Justin ndetse na MK baganira, ndetse bakunganirana mu bitekerezo by'ibirimo kugenda biba kuri MK muri rusange. Juste cyangwa se Justin akomeje kuba umujyanama mwiza kuri MK. Ikindi kandi ugomba kumenya nuko ukuri kuca mu ziko ntigushye. Ni nyuma y'uko nanone Morgan arimo kuba yakwihamagarira gereza, bitabaye ibyo ngibyo abapolisi bakoze akazi kabo, hakaba intambara y'ubutita hagati y'abasore b'inkekwe. Birumvikana uyu munsi episode tubashije kuba twacekinga cyangwa se twasuzuma uwo tuzi nka Diamond ndetse na Tiger, bamusabye kuba yashira ubwenge ku gihe kugira ngo byibuze yitekerezeho nyuma y'uko afata imyanzuro yo kuba yatega cyangwa se yashyira mu bibazo umuryango we, yakuyemo Diane murumuna we ndetse na mama Diane, kugira ngo byibuze arebe ko hari icyo byatanga. Ku rundi ruhande, Madamu Adelphine Tsindagira ndetse na Kamariza bakomeje kuba bamanjirwa nyuma y'uko imbaraga zitangiye kuba zatatana, ibyiringiro by'uko bazigarura igihugu cyangwa se bazafata kampani zitangiye kuba zahinduka umuyonga. Babibona bamwe mu biyitaga abanyabigwi batangiye kuba baba nk'abarwayi bo mu mutwe. Igihe kirageze ngo bishyure ibyo bariye. Muri rusange, wowe uzi neza yuko wagize uruhare rukomeye mu kuba wahangana na MK, nta mahirwe ufite yo gutsinda. Ikindi kandi ugomba kumenya nuko MK Imana imuri imbere. Icya mbere, Nyagasani akomeje kumwohereza abantu bamugira inama kandi bamubaba hafi, bamurabura ibiri kugenda bimubaho mu mibereho n'ibyo arimo kugenda ahura nabyo. Ese wakwibaza uti: mu by'ukuri Mama Diane araza kuba yarurokoka cyangwa se arabona umutabara? Ibi byose ndimo ndabivugira yuko ingoma zikomeje guhindura imirisho, bisubiye bubisi. Abantu bashiraga hamwe nk'abicanyi ndetse n'abagambanyi nabo ubwabo batangiye kuba basubiranamo, ntawe ubabarira undi. Like uwo tuzi nka Tiger abwiye Morgan ati: "Niba ufite peso, shyira hasi tugufashe mu kibazo urimo." Kamariza nawe arabwira Delphine ati: "Ese ufite cash mufashe?" Muri rusange, uyu munsi abari bafite amaso batangiye kureba nk'ibihunyira, nyuma y'uko umusore wa masike akomeje kuba yasatira gufata ubwami cyangwa se gufata intsinzi. Muri rusange, twabigereranya nuko M23 imaze kuba yakwigarurira Uvira, ndetse tukabigereranya nuko ibi byihebe cyangwa se izi ntagondwa, Tiger, Diamond, Morgan, Kamariza ndetse n'abandi, Delphine na Tsindagira, uyu munsi tubagereranye nko gutsindwa ku Burundi, bitewe nuko imbaraga zabo zamaze kuba zajya hasi. Ku rundi ruhande, ku ruhande rwa MK, tukaba twiringira tudashidikanya ko birakomeza kuba igitego ku kindi. Nkaba nakwibariza ikibazo kimwe: ese ukunda izi video nkugezaho amanywa nijoro? Niba uzikunda, kora subscribe kugira ngo byibuze ijye ikugeraho mu ba mbere. Ikindi ugomba kumenya nuko iyi ari documentaire atari original. Reka dutegereze filime ya original. Murakoze.